Pan-Africanism, ugukunda Afrika, kuyikorera no kwishakamo ibisubizo kw'abanyafrika ubwabo. Inkubiri yazanye ibitekerezo byo kwigenga ku mugabane wa Afrika ku buryo busesuye umuntu wese akishyira akizana. Hari abantu benshi batazibagirana mu mateka y'umugabane wa Afrika bagize uruhare ntagereranywa mu kugera ku ntego z'aya matwara yo kwigenga kwa Afrika, cyangwa se niba bitaranagezweho ariko bagize uruhare rugaragara mu gukwirakwiza aya matwara. Hari amazina yumvikanye cyane mu matwi y'abantu asaba ubwigenge bwa Afrika. Na amazina arimo irya Leopold Sédar Senghor, Patrice Emery Lumumba, Kwame Nkrumah, Jomo Kenyatta, Julius Nyerere, Nelson Mandela, Robert Mugabe, umwami w'abami Haile Selassie, Sekou Touré n'abandi. Bigaragara yuko tugomba gushaka igisubizo cy'ibibazo dufite giturutse muri Afrika, kandi cyaboneka gusa binyuze mu gushyira hamwe kw'abanyafrika. Tudatatanye kuko turi abanyantege nke, twunze ubumwe, Afrika yaba imbaraga zikomeye cyane z'ibihe byose ku isi. Aya ni amagambo y'umugabo izina rye ryumvikanye cyane mu rugamba rwo kwibohora kw'abanyafrika n'inkubiri ya Pan-Africanism. Kwame Nkrumah ni rimwe mu mazina agarukaho cyane mu mateka y'uyu mugabane wirabura, by'umwihariko ayagana, dore yuko ari wabaye perezida wa mbere w'umwirabura nyuma y'uko Ghana ibonye ubwigenge ni mu 1957. Ndakwibutsa yuko iyi cano yitwa Inyanja Twogamo mu minsi mike izahindurirwa izina ikitwa GENTIL GEDEON. Mubifate mu mutwe, shene izahindura izina ive ku izina Inyanja Twogamo yitwe GENTIL GEDEON. Nyuma yo kubohora igihugu cya Ghana ingoyi y'Abongereza, yavuze yuko abantu bose bafite inkomoko muri Afrika baba batuye muri Amerika cyangwa se mu bihugu byo mu Burayi, Amerika y'Epfo, ibirwa bya Karayibe cyangwa ahandi hasigaye ku isi yose, yarababwiye ati ukwigenga kwa Ghana ubwabyo ntacyo bivuze, kereka kujyanye n'ukwibohora kuzuye kw'Abanyafrika. Yongeraho ati uburyo bwiza bwo kwiga kuba igihugu cyigenga gifite ubusugire ni ukuba igihugu gifite ubwigenge n'ubusugire. Ntabwo byumvikanye neza, yari amagambo arimo ubuhanga mu bijyanye no gusobanura icyo Afurika yifuza. Kwame Nkrumah ni umugabo wabonye izuba ku ya 21 Nzeri mu 1999. Ni umwe mu banyapolitike bakomeye cyane umugabane wa Afurika wagize. Mu magambo yagiye avuga mu bihe bitandukanye, yagiye yumvikanisha cyane yuko abatuye umugabane wa Afurika bakwiye gutahiriza umugozi umwe mu gushaka ibisubizo by'ibibazo bibugarije. Ni umugabo waranzwe n'urukundo rudasanzwe rw'umugabane wirabura. Arazwi ishinga cyane no kubona Afurika yigenga ikava mu nzara z'abanyaburayi zayibonaga nk'umuhigo. Yitabye Imana mu 1971 azize kanseri ya prostate. Kwame Nkrumah yavukiye muri Ghana, icyo gihe yitwaga Cote d'Or cyangwa se Gold Coast. Izina Ghana yari yahawe n'ubwami bugari bw'Ubwongereza ubwo bwatangiraga kuyikoloniza. Yavukiye mu muryango w'abakene cyane batazi gusoma no kwandika, ibyo byo byari nk'inzozi kuvuga ko umunyafurika azi kwandika no gusoma muri iyo myaka y'1900. Cyakora umuryango yavukiyemo wamuhaye amahirwe yo kujya mu ishuri, aba mu banyeshuri ba mbere batangiye kwitabwaho cyane n'abakoloni b'abazungu kugira ngo babajijure. Nyuma yo kwiga amashuri ye abanza mu bajezuite, Kuma ku myaka 17 yatoranyijwe mu banyeshuri bagomba gukomeza amashuri yabo bitewe n'ubuhanga yari afite. Ibi ngibi byatumye ajya kwiga i Accra mu murwa mukuru wa Ghana. Mu 1935 amaze kurangiza kaminuza, yerekeje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika gukomerezayo amashuri ya kaminuza muri kaminuza ya Lincoln. Nyuma yo gukora akazi gatandukanye akabangikanya n'amasomo ye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yanditse igitabo kivuga ku buzima bwe muri Amerika. Ni igitabo yise Anne de Misère. Yaje kubona impamyabumenyi mu bukungu n'imibare mu 1939. Yaba akazi ndetse n'amasomo yakoreye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika byose hamwe byamutwaye imyaka 12 kuri ubu butaka. Muri iki gihe ni nabwo yahuzahuzaga akanakuza ibitekerezo bye bya politiki na filozofia, abona kandi nuko yisuganyiriza hamwe n'abandi banyafurika bari bafite ibitekerezo nk'ibi ngibi babaga muri diaspora muri Amerika. Nyuma y'ibi byose, Nkrumah yaje kugaruka muri Gold Coast iwabo muri Ghana. Gutangiza urugendo rwe muri politike, atangirira mu gusakaza ibitekerezo bye kuganisha ku kwigenga kw'abanyafurika.
akigera muri Ghana nk'ako kanya yahise atangiza ishyaka rishya Convention People's Party. Ni ishyaka ryakunzwe n'abaturage benshi kandi cyane. Yatorewe kuba ministre w'intebe mu 1952, umwanya yanagumyeho kugeza ubwo Ghana yari kibona ubwigenge ibukuye mu maboko y'Abongereza mu 1957. Mu 1956 iyi nshabwenge y'impuguke yafashije cyane Ghana kwitorera itegeko nshinga ryayo, maze ahita atorwa kuba perezida wa mbere w'iki gihugu. Niwe perezida wa mbere w'umwirabura wari uyoboye Ghana. Mbere y'uko aba perezida ariko, yanyuze muri byinshi. Yanabaye umunyamuryango w'ihuriro ry'abanyeshuri b'Abanyafurika, Association des étudiants africains. Kwame Nkrumah yashimishijwe bikomeye cyane n'ibitekerezo by'abahanga muri politiki y'Uburusiya barimo nka Karl Marx na Vladimir Lenin. Nabagabo bagize uruhare cyane mu mpinduramatwara z'Uburusiya zanageje kuri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti. Abakuraho ibitekerezo byo gushishikariza Abanyafurika gusubira ku mugabane wabo muri teori yise Retour en Afrique. Niwumva yuko Kwame Nkrumah yagize uruhare rukomeye cyane mu kwibohora kw'ibihugu by'Abanyafurika, uzumva ibitekerezo bye bikomeye. Hari ubusesenguzi yakoze ku bukoloni, ubusesenguzi yise Vers la Libération Nationale, agaragaza yuko ubukoloni bugomba gucika burundu. Abanyafurika bakagira umusaruro ukomeye cyane ukomoka ku mbaraga zabo muri Afrika. Kwame Nkrumah muri Ghana n'ubundi afatwa nk'umubyeyi w'igihugu, umubyeyi w'ubwigenge n'umubyeyi w'impinduramatwara. Yatangiye ishyaka rye rifite abarwanashyaka 60,000. Mu gushaka ubwigenge bw'igihugu cye, yatangiye kwigomeka cyane ku butegetsi bw'abakoloni b'Abongereza. Yateguye imyigaragambyo ikaze yabereye mu mijyi itandukanye muri Ghana, biza gutuma atabwa muri yombi afungwa imyaka 3. Kwame Nkrumah ntibyamubujije gukomeza urugendo rwe mu gushaka ubwigenge bwa Ghana. Abamurwaniraga nabo bakomeje gukora cyane. Yagomeje kugaragaza yuko Afrika igomba kugira ubuyobozi bwayo bwihariye, ndetse inkubiri ya Pan-Africanism agomeza kwiryamaho cyane arayamamaza bidasanzwe. Afunguwe nyuma y'imyaka 3 muri gereza, yakomeje ibikorwa bye ashaka uburyo bwo guteza imbere igihugu by'umwihariko binyuze mu bucuruzi bwa kakao. Muri iki gihe yaramaze kugirwa ministre w'intebe, maze uburezi ndetse n'ubuzima byafatwaga nk'ibintu by'ibanze cyane muri Afrika bitangira gutezwa imbere. Abagore bahabwa uburenganzira bwo gutora no kujya mu burezi. Ni mu 1954. Urugendo rwamuganishije ku kuba perezida w'igihugu rusa naho rwatangiye mu 1956. Ishyaka rye CPP ryari rimaze kugira abayoboke barenga 77,000. Mu matora yabaye icyo gihe byatumye ishyaka riza imbere cyane ku kigero cya 3/4 by'imyanya yose mu butegetsi. Ibingibi byahise byihutishwa cyane igerwaho ry'ubwigenge bwa Ghana bwatangajwe mu mwaka umwakurikiyeho mu 1957, hari ku itariki ya 6 Werurwe. La Côte d'Or cyangwa se Gold Coast ibaye igihugu cya kabiri kibonye ubwigenge muri Afrika nyuma y'ubwigenge bwari bwahawe Sudan mu 1956. Kuri uyu munsi ni nabwo Nkwame Nkrumah ese yemeza yuko izina ry'igihugu rigomba guhinduka, iby'abakoloni bikajyana nabo byose. Ibyari Gold Coast cyangwa se Côte d'Or gihinduka Ghana. Amaze kugera mu butegetsi rero, ibintu ntabwo byarangiriye muri Ghana gusa. Yiyemeje kujya ku ruhembe rw'amatwara yo guharanira ubwigenge bwa Afrika muri ya nkubiri nyine ya Pan-Africanism. Niwe wateguye inama ya 6 n'iya 7 za muvoma ya Pan-Africanism zabaye mu 1953 n'i 1958. Iyo mu 1958 niyo yabaye inama ya mbere yahuje ibihugu byari byaramaze kugera ku bwigenge, nubwo byari bikiri bikeya, bigera ku myanzuro itandukanye yagombaga kuzahurirwaho n'ibindi bihugu byose bisigaye muri Afrika, ndetse bumvikana yuko bagiye gukora ibishoboka byose bagafasha ibindi bihugu muri Afrika bitarabona ubwigenge nabyo bikabugeraho. Igitekerezo cye cyari uko Afrika n'ubukungu bwayo n'ubuhangange bwayo byose bigomba kwigira umugabane w'igitangaza ukaba igihangange mw'isi. Bijyanye n'iyi ntego mu 1958 yiyemeje gufatanya na bagenzi be b'Abanyafurika bagakurikirana politike ishyize hamwe y'ubutegetsi muri Afrika. Muri uyu mwaka yabaye uwa mbere mu gutera ingabo mu bitugu igihugu cya Guinea ngo nacyo kigere ku bwigenge. Afasha cyane Ahmed Sekou Touré
amuhereza amafaranga icyo gihe yabarwa muri miliyoni 10 z'amapounds kugira ngo agere ku bwigenge. Yateye indi ntambwe ikomeye cyane yo gushyira mu bikorwa intego za panafricanisme no kwishyira ukwizana kw'ibihugu byo muri Afrika. Ku itariki ya mbere Gicurasi mu 1959 yunze ubumwe na Guinea, yongera kandi kwiyunga na Mali mu 1960. Naho mu 1963 yabaye uwa mbere mu kuzamura igitekerezo cyo gushinga umuryango w'ubumwe bwa Afrika. Icyo gihe yari OUA, ubu ni African Union cyangwa se AU. Kwame Nkrumah yakomeje gushishikariza abanyafrika benshi guta imico ya kizungu bari bamaze gucengerwamo nayo kubera ubukoloni, bagafata inzira yabo ari nabyo byari kubateza imbere mu buryo bwihuse hifashishijwe uburyo bwo guhana ahantu ubunararibonye muri guverinoma zabo. Ibyari gufasha cyane ibihugu byose byo muri Afrika no gushyira hamwe. Intambara zitandukanye zo muri Algeria, Kameruni, mu makoloni ya Portugal ndetse na kudeta yakorewe muri guverinoma ya Emery Patrice Lumumba muri Congo Mbiligi byaramubabaje cyane, ariko ntibyatuma atezuka ku mugambi we. Ahubwo yakomeje kurwanya ubukoloni muri Afrika kugera mu 1966 ubwo ibihugu byinshi byari bimaze kubona ubwigenge no guca abazungu. Ubwigenge bw'igihugu cya Ghana bwatumye guverinoma yari igiyeho icyo gihe iyobowe na Nkwame Nkrumah itangiza uburyo butandukanye bugamije guteza imbere igihugu mu by'ubukungu. Mbere na mbere we ubwe yashyize imbere gahunda yo kudatega amaboko ku banyamahanga, yitaye cyane ku gushinga inganda zari nshyashya kandi zigezweho muri Ghana, imishinga migari yo guteza imbere abaturage, ashora amafaranga menshi mu bijyanye n'ubuhinzi ndetse n'ubworozi. Kwame Nkrumah ufatwa nk'umubyeyi wa Ghana, ntabwo yitaye cyane ku bukungu gusa, yashinze uburezi yavugaga yuko bufite ihame kandi bukomeye cyane buzahangana cyane n'ubw'abanyaburayi. Uburezi bugira ikintu cy'ingenzi cyane ndetse akangurira ibindi bihugu bya Afrika guteza imbere uburezi. Muri Ghana byageze mu 1962 uburezi buba itegeko ku bantu bose ko umuntu wese agomba kwiga nibura amashuri abanza, ayisumbuye nayo yaje kubigira itegeko mu 1965 n'ubundi hari ku ngoma ye. Tutararenga hangaha, igihugu cya Ghana ni kimwe mu bihugu byo muri Afrika bifite abantu b'impuguke bize amashuri kandi basobanutse ku mugabane wa Afrika. Umubare w'abanyeshuri mu gihugu cyose utarajyaga urenga 150,000 mu gihe cy'umwaka ubwo ni mu 1950, warazamutse bikabije mu 1960 ubwo Nkrumah yari amaze kugera ku butegetsi, maze ukabakaba miliyoni 1,135,000, yakubye hafi inshuro 10. Ibingibi byose yahoraga byigisha abandi bayobozi bo muri Afrika, akanatanga imbwirwaruhame ziremereye zigenewe abanyafrika, ababwira yuko ikintu cya mbere kizabatabara ari uburezi bukomeye kandi kuri benshi. Ubwe yakurikiranye imirimo yo kubaka inzu ndangamurage ya Ghana, National Museum of Ghana. Ni inzu yafunguye imiryango ku itariki ya 5 Werurwe mu 1957. Anashinga kandi inzu y'ibitabo y'ubushakashatsi mu 1961 ndetse n'inzu itunganya za filime Ghana Film Corporation mu 1964. Gusa nubwo Kwame Nkrumah yakoze ibi bikorwa byose bigaragara nk'aho ari byiza, ntabwo habuze yuko hari abantu benshi bahagurukiye kurwanya ubutegetsi bwe muri Ghana. Ibi ngibi byatumye nawe benshi mu bataravugaga rumwe nawe batabwa muri yombi, abandi arabafunga, abamuciye mu myanya y'intoki bagana ubuhungiro. Yagize abanzi benshi bamurwanyaga bashaka kujya ku mwanya we. Byavuzwe yuko benshi muri abo ngabo bakoranaga na leta y'Ubwongereza ndetse baterwa inkunga n'abazungu. Mu 1961 hadutse imyigaragambyo itandukanye yo kurwanya ubutegetsi bwa Kwame Nkrumah. Nkrumah yatangiye guhigwa bukware ndetse bikomeye cyane, aza no kurokoka ibitero bibiri byari byamutezwe igico. Igitero cya mbere cyamugabweho muri Kanama mu 1962, ikindi kimugabgaho mu 1964 muri Mutarama byose arabisimbuka. Akimara kubona ibi ngibi yahise atangira kugabanya ububasha bw'ubutabera kugira ngo we ubwe ahangane n'abamurwanyaga. Benshi batangira kumushinja kwikubira imbaraga zose. Yahise kandi akuraho udukundi twakururaga ikene wabo mu kazi ka leta n'ikimenyane, akavuga yuko utu dukundi twakururaga amacakubiri mu gihugu. Mu 1964 ishyaka rye ryagizwe ishyaka rimwe rukumbi mu gihugu, rifungura imiryango ku munyagana wese washakaga kurijyamo hatitawe ku bitekerezo bye cyangwa icyiciro cy'ubukungu yabaherereyemo. Naho ku itariki 24 Gashyantare mu 1963, ubwo ari mu rugendo rw'akazi muri Vietnam ya ruguru no mu Bushinwa, abataravugaga rumwe n'ubutegetsi bwa Nkrumah bamuteye kudeta, ahirikwa ku butegetsi n'abatavuga rumwe nawe birarangira.
ni umugambi wakozwe neza unayoborwa n'abasirikare bakuru b'igihugu hamwe n'abapolisi. Uyu mugambi wari wacuzwe na CIA, urwego rw'ubutasi rw'Abanyamerika, bwafashije cyane Joseph Arthur Ankara wahise uyobora guverinoma ya gisirikare mu gihe cy'imyaka itatu isa naho ari inzibacyuho. Kwame Nkrumah wari umaze guhirikwa ku butegetsi ntabwo yigeze ateza imvururu cyangwa intambara. Yagumye muri Beijing iminsi ne yose, afatwa neza cyane n'uwari minisitiri w'intebe w'Ubushinwa ku butegetsi bwa Mao Zedong. Mu 1969 Kwame Nkrumah yanditse igitabo agaragaza uburyo Amerika yagize uruhare rukomeye cyane mu ihirikwa ry'ubutegetsi bwe, bagahita bashyiragana mu mwijima w'icuraburindi. Ni igitabo yise Dark Days in Ghana cyangwa se iminsi y'umwijima muri Ghana. Iki gitabo yacyanditse amaze kwerekwa impapuro yeretswe n'ubutasi bwa URSS na KGB. Hari mu ntambara y'ubutita yari imeze nabi cyane, Afrika ariyo yabaye isibaniro ry'intambara mu bihugu bikomeye, byose byaraje kurasanira muri Afrika. Kwame Nkrumah yabaye igitambo cyabo ngabo. Kwame Nkrumah atezaga imbere abaturage abinyujije mu bitekerezo yavomye mu Burusiya, yarabizize ahirikwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo amatwara atayakongeza muri Afrika yose. Iyi kudeta imaze kuba, Ghana yatangiye ubundi buryo bushya bw'imibereho n'imitegekere. Icya mbere cyabaye ni ukwitandukanya cyane na Guinea ndetse n'igice cy'iburasirazuba bw'isi cyagenderaga ku mahame y'abakomuniste. Maze Ghana itangira kwamamaza amahame y'uburengerazuba bw'isi y'Abanyamerika n'ibindi bihugu bikorana nayo. Ubukungu bwa Ghana bwari bwaratangiye gushingira ku kwigira ku ngoma ya Nkwame Nkrumah bwarahindutse. Ubutegetsi bwariho bushya, bwahise buhamagara ikigega mpuzamahanga cy'imari ku isi na banki y'isi, babaguriza amafaranga menshi Abanyagana binjira mu madeni. Ghana yatangiye gushimwa n'Abanyamerika igira isura itari yarigeze igira. Afrika kuva icyo gihe yatangiye kwinjira mu bindi bibazo bijyanye na kudeta no guhirika ubutegetsi bitasibye kuvugwa muri Afrika. Kwame Nkrumah avuye mu Bushinwa yerekeje mu buhungiro ajya ku nshuti ya kera muri Guinea kwa Sekuture, wahise amusaba yuko bafatanye urugendo rwo kuyobora igihugu. Ari muri Guinea ntabwo yigeze agaragaza gucika intege ku rugendo rwe rwo kubohora Afrika yunze ubumwe. Yahashinze inzu itunganya ibitabo aho yasohoraga ibitabo bye bwite bivuga ku bijyanye na Afrika, akanasohora ibindi bitabo by'Abanyafurika bashaka kwandika ku nkuru za Afrika n'iterambere ryayo. Joseph Arthur Ankara waritse Nkrumah ku butegetsi nawe yaje kubuhirikwaho mu 1969 yanaboye igihe gito cyane. Kwame Nkrumah yese yandika ibaruwa nini cyane amuseka amunnyega, avuga yuko akebo kagiye iwa mugarura. Ati ibyo wankoreye nawe wabona akagira ubigukorera. Mu ibaruwa yanditse icyo gihe ndende yanagarutse kuri politike y'ubugambanyi yakozwe n'Abanyaburayi n'Abanyamerika bashakaga kuyobya umurongo ubutegetsi bwa Ghana bwari buriho wo guteza imbere abaturage ba Ghana n'Abafurika muri rusange bitwikira amahame ya URSS. Kwa 27 Mata 1972, inkuru mbi yatashye ku nshuti z'Abanyafurika be muri rusange ubwo yitabaga Imana ari mu bitaro bya Bucharest bitewe na kanseri y'igifu. Abasigaye muri Afurika muri rusange harimo n'abategetsi bamufashe nk'intwari. Benshi bavuga yuko niba Afurika ifite ubwigenge cyangwa se nibizigera inabugira, izina rya Nkwame Nkrumah rizaba riri hafi cyane y'iryo zina rindi ry'ubwigenge bwa Afurika. Bimwe mu bitabo yanditse bishimangira gahunda za Pan-Africanism harimo nk'icyitwa Le Conscientisme, hakaba n'ikindi cyitwa Le Neocolonialisme, n'ikindi yise L'Afrique doit s'unir cyangwa se Afrique must unite. Ni mu 1963 yanditse kandi ikindi yise African Personality, anandika ikindi yise Axioms of Kwame Nkrumah. Nanone yongera kwandika ikindi yise African Socialism Revisited mu 1967, n'ikindi yise Voice from Conakry mu 1967, Dark Days in Ghana mu 1968, Handbooks of Revolutionary Warfare mu 1968 nacyo, na Class Struggle in Africa mu 1970, The Struggle Continues cyangwa se Urugamba Rukomeza mu 1973. Yandika nanone I Speak of Freedom cyangwa se Mvuga Ubwigenge mu 1973, na Revolutionary Path
mu 1973. Yanditse ariko n'ibindi byinshi byo bitagiye bimenyekana cyane. Yagiye yamamara cyane ku mvugo zamwitiriwe zamenyekanye kurusha izindi muri Afrika. Ati muravuga guhitamo hagati y'Abongereza n'Abadage. Kubwo kuvuka bundi bushya kwa Afrika nta guhitamo guhari. Kubera iki se dufite guhitamo hagati y'abagome n'abanazi batagira impuhwe? Banyunyuza imitsi y'abantu nta mpuhwe. Abongereza baboshye abaturage bacu imyaka myinshi, abanazi oya. Ni umukoro wacu kwiyubaka, nta guhitamo, ariko tugomba gukomeza inzira yo kwiyunga no gutera imbere nk'Abanyafrika. Yarongeye aragira ati ntabwo ndi umunyafrika kubera yuko nayivukiyemo, ahubwo Afrika yamvukiyemo. Kwame Nkrumah kugeza ubu numwe mu bantu bafatwa nk'inkingi za mwamba mu bijyanye no kubaho kwa Afrika n'ibitekerezo biyivana mu nzara z'Abanyaburayi. Ndakwibutsa yuko icano yitwa Inyanja Twogamo mu minsi mike izahindurirwa izina ikitwa GENTIL GEDEON. Mubifate mu mutwe, shene izahindura izina ive ku izina Inyanja Twogamo yitwe GENTIL GEDEON. Banyarwanda, batura Rwanda, hehe n'ikibazo cyo kugurisha, kugura cyangwa gukodesha? Ubu igisubizo ni Auto House Limited. Muri Auto House Limited turanga amazu yo kugurisha no gukodesha, tubafitiye ibibanza byiza ahantu heza ushobora kubaka inzu yawe, kandi tugufasha no kubona autorisation de bâtir. Utibagiwe nuko kandi tuguha apply inzu yawe. Muri Auto House Limited kandi turanga imodoka nziza cyane zo kugura cyangwa gukodesha, kuri wowe ushobora guhura n'ibyago imodoka ikagupfiraho. Duhamagare tukohereze breakdown tuguhe n'imodoka uzajya wifashisha kugeza yawe ikize. Ahasigaye rero wowe ugurisha tugane tugukorere service yihuse, wowe ugura kandi cyangwa ushaka gukodesha nawe tugane ubundi tugufashe byihuse. Ku bindi bisobanuro ushobora kudusanga kuri Y3 akadomo Auto House akadomo Rawa, cyangwa se ukaduhamagara kuri telefone nimero 0788 89 80 84. Ushatse kandi wadusura aho dukorera ku gisozi haruguru y'Agakiriro muri etaje iri hejuru ya Like Supermarket. Ikaze muri Auto House Limited.